Abaturage ba Nyamasheke muraho. Ndishimye kubona uyu mwanya namwe kandi mwabonye kugira ngo duhurire aha tuganire ibyaduteza imbere. Nibyateze igihugu cyacu muri rusange imbere aho dukwiye kuba turi. Mbanje kubasuhuza rero nsuhuza n'abayobozi batandukanye nabo bari hano ari abo mu nzego za leta n'iz'abikorera n'abandi mu zindi nzego nk'uko byavuzwe amatorero amadini ndetse n'abo dufatanya ibikorwa bandi bo hanze y'igihugu cyacu ari ibihugu cyangwa imiryango mpuzamahanga kuko turakorana turuzanya niho tuvana imbaraga zo kugira ibikorwa biduteza imbere. Ndagira ngo rero nanone n'abandi babikoze abayobozi bamaze kuvuga ariko nagira ngo mbashimire cyane abaturage ba Nyamasheke. Mbashimire ku bintu bitandukanye ari myifatire mu bibazo n'ukuntu mufatanya ariko mufatanya n'inzego mu kanya gashize havuzwe iby'umutekano. Umutekano bashimiye inzego z'umutekano ukuntu zashoboye guhashya umwanzi ariko inzego z'umutekano ntabwo zabigeraho ibyo byose mudafatanije namwe mwabigezemo uruhare nimwe mwabafashije kugira ngo batsinde uwo mwanzi mukomereze aho. Rero inzego zo zigiye muzitabaza ari uko byabaye ngombwa namwe mufite aho mugejeje kandi niko byagenze. Ima ntabwo baba ari bake iyo abantu batakaje ubuzima abatakaje ubuzima ariko nagira ngo rwose mbashimire cyane kuri ibyo. Ubufatanye rero ni ngombwa kuri byose no mu iterambere. Iterambere rikenera umuco wo gukora byiza rikanakenera n'ubufatanye muri ibyo bikorwa. Ibyo niyo twifuriza Abanyarwanda bose ariko ubu ndabwira abo muri Nyamasheke. Igihugu cyacu uko giteye n'ibice bitandukanye buri kimwe kigiye kigira umwihariko ariko kikagira n'ibyo gisangiye n'ibindi bice by'igihugu. Muri Nyamasheke mwegereye Ikivu, mwegereye ishyamba, ibyo ubwabyo hari byinshi dushobora kubikoresha tukagira ibyo tugeraho. Byavuzwe by'urukerarugendo, byavuzwe
iby'ubuhinzi bw'icyayi cyane cyane ahazengurutse iri shyamba rya Nyungwe yavuzwe ibintu byinshi bishoboka ni ugushaka uburyo rero tubikoresha neza tubishoramo imari tukabizamura bikatwungukira ntabwo leta yabikora yonyine nta nubwo abaturage babikora bonyine icyo gihe ntabwo tuba turi bugere kure inzego rero zose turafatanya ibyo bavuze by'abatuye mu manegeka ndetse bivamo igihe kimwe na kimwe ubwo bimerera n'abaturage bakanabigwamo ubundi leta ifite ingamba zo gukura abantu mu manegeka zikabatuza aho abantu bakwiye kuba batura ndetse leta ikabafasha abo bantu igafasha abantu kuhatura neza aho ngaho byagiye biba hirya no hino nta mpamvu bitaba bitazaba hano muri Nyamasheke ibyo birimo urwunguko birimo inyungu nini kubera ko ubukijije abantu cya kabiri ubatuje mu buryo bwiza ndetse bubaha aho bakorera ibikorwa nka biriya by'icyayi bavuze bishobora guterwa aho ngaho abantu bari ubundi badakwiye kuba bari byose ni inyungu abantu bageraho ibyo rero turaza kubishyiramo imbaraga turebe ukuntu byakorwa vuba n'imihanda imihanda yavuzwe nabyo dutinzwa n'amikoro abatabonekeye aho tubyifuriza ariko iyo mihanda nayo biri mu byo twifuza gushakira uburyo kugira ngo ikorwe yagiye ivugwa yose n'umuyobozi w'akarere imihanda iboneke ahari icyayi n'inganda z'icyayi bishobore kugerwaho ku buryo bworoshye niko bigenda bizamura inyungu kuri buri wese ku bantu no ku gihugu ibyo byose turaza kubyitaho ibindi byagiye bivugwa amashanyarazi ntabwo numvise ariya ahagije kugera ku baturage ariko amashanyarazi ajya ku baturage bafite aho batuye cyangwa uko batuye neza ntabwo genda ushyira amashanyarazi ahantu abantu n'ubundi aho batuye hatameze neza cyangwa ejo bazahimuka turagira ngo izo gahunda zizajyane n'ayo mashanyarazi azamuke ibindi ni bijyanye n'ibigo by'ubuzima hari aho byagaragaye ko abaturage babona
ubuvuzi cyangwa bambwiye ko 25% ku ijana ya health post ya ibigo by'ubuzima ari byo bikora icyumweru ku kindi 25% ku ijana ibyo ni bike cyane kandi ibindi bambwira ko bitanafite n'amashanyarazi cyangwa amazi ibyo ndabivuga ku buryo bw'umwihariko kugira ngo nerekane nubwo hari ibyiza byinshi tugezeho tumaze kugeraho ariko haracyari izo mbogamizi bigomba kuba bibangamira abantu kandi bigatuma n'umuvuduko dukwiye kuba tugenderaho w'iterambere nawo ugabanuka cyangwa se ibintu bitihuta iby'imihanda mbisubiyeho turaza kubikurikiranira ku buryo bwihuta hari RTDA bavugaga itarabonye ingengo y'imari yo gukora ibikwiye kubikora ubwo nta muntu witwa RTDA ni ikigo cya leta ubwo leta iraza kubikurikirana turebe uko bya RTDA ari ikigo gicunga amashanyarazi byose ku bintu bijyanye n'ibikorwa remezo inyubako imihanda n'ibindi turaza kureba ibishoboka byo bikwiye kuba bikorwa ku buryo bwihuse iby'icyayi turifuza gukomeza kugiteza imbere n'ibindi bishobora guha abanyarwanda akazi bishobora ko ibyo ari byo byose muri ibyo byose rero nabivuze ko nta gishoboka atari kuzanya ku inzego ariko inzego zirimo abayobozi ubwo ndashaka kuvugana n'abayobozi nabo kubabwira abayobozi barusheho kwegera abaturage no kumenya ibibazo byabo no gukorana nabo kugira ngo bikemuke vuba na bwangu mu bibazo navuze hari ibibazo biba bigoye bikomeye bishakirwa amikoro abataboneka ibyo abantu bashyiramo imbaraga bakomeza bagashakisha uko byagerwaho ariko nta gisobanuro numva kibidakorwa kandi tubifitiye ubushobozi iyo ubushobozi buhari iyo bishoboka abayobozi inshingano yabo ni ukuvuga ngo ibi bigomba gukorwa vuba na bwangu erega bikaramira n'abo bigomba kuramira kuko abantu bategereza ukwezi umwaka imyaka hagati aho hari n'ababigwamo kandi byari bifite uburyo bashobora kurengerwa ntibagire icyo bava gusa bikava mu burangare gutinda kubanza kwinyuza aha ukinyuza aha ndetse rimwe na rimwe ugategereza ku muturage icyaguha kugira ngo ugire icyo umuha
ariko umuturage ushaka kugira icyo aguha ntacyo afite wanamubujije kukigira kubera kudakora birumvikana rero ko ibyo rwose aho bishoboka mujye mubyanga cyangwa mujye mubitubwira mujye mubivuga ntimugatinye bariya bakora ibyo ngibyo buriya ni n'abanyabwoba ureba nta iyo bamenyekanye nibwo biboneka ubanza ujya kureba mu biro akabanza akakujaragiza akakubwira genda uzagaruka ejo uzagira ute yicaye aho ngaho kandi ni nk'aho yabakubwira ngo genda utekereze gutekereza umuntu aratekereza ariko ntafite aho avana ibyo ni umuco tugomba guca rwose byanze bikunze twese dufatanije tukabirwanya abo bantu bakora batyo baratwangiriza bangiza byinshi tugomba kubahashya kandi ntimugatinye niyo bitwa ngo ni abantu hari babandi batunguka bakabona ko mukwiye guhungabana cyangwa kwiruka buriya iyo twabamenye buriya bajya ku murongo ntabwo bahengera gusa bihishe bari bonyine bagahimbira ku banyantege nke abo mujye mwifatanya mu byanjye ndetse murebe uko mwabitugezaho tubirwanye nta ruswa nta bituga ku kazi nta ubabwiye ibyo mujye mumubwira aze abitubaze mujye mwemutiye kubibaza abandi bayobozi bo hejuru aba aribo babiguha niba tugeraho tuzatubibaha rero bantu ba Nyamasheke nishimye kuza hano naherukaga hano hashize igihe naraje tuza mu bihe by'amatora turitoza muradutora pe neza umwenda rero mba mfite ni uko iyo umuntu yaje ashaka amajwi akitoza bakayamuha buriya aba afite umwenda wo gukora ibyo twavugaga mu kanya gashize yo kugira ngo abaturage bamererwe neza batere imbere bikorere ibyo bagomba gukora nta ubakoma ku kuboko cyangwa ugira ibindi abajyanamo bitajyanye n'ubuzima bifuza cyangwa n'inyungu zabo cyangwa inyungu z'igihugu ubwo rero birumvikana nagarutse hano no kubashimira ariko ngira ngo dukore byinshi dufatanye tugere kure ibindi reka tujye mu bikorwa hanyuma mu mwanya ugiye gukurikira ubwo turagira ikiganiro abafite ibitekerezo bari buduhe cyangwa ibibazo babaza cyangwa ndetse n'abaduha ibisubizo ntabwo twahora tubazwa gusa n'ibisubizo bibonetse mukabiduha byadushimisha sibyo murakoze cyane mugira amahoro y'Imana